umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitieri yemeje amakuru y'uko RIB yahamagaje Nkusi Uwimana Agnes akaba yagombaga kwitaba ku cyicaro cy'uru rwego giherereye ku Kimihurura mu karere ka Gasabo mu gitondo cyo kuri wa 27 Ukwakira 2022. Guhamagara uyu mugore wabaye imbata y'ingengabitekerezo ya Jenoside ni inkuru yakiriwe neza na benshi bari bamaze kurambirwa imvugo ze ziganjemo gupfobya no guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi, guhishingira Jenoside yakorewe Abatutsi, kubiba urwango n'amacakubiri muri rubanda ndetse no kugoreka amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi agamije kuyobya rubanda. Babicishije ku mbuga nkoranyambaga, benshi bashimiye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ko rwakoze igikwiye mu gihe gikwiye rutumiza uyu mugore wabaswe n'ingengabitekerezo ya Jenoside kugira ngo abibazwe, aho bose bahurizaga mu kugaragaza ko byari byaratinze kumuhamagaza kugira ngo abazwe amagambo yuzuye urwango n'ubugome akwirakwiza yifashishije imizindaro ya YouTube irimo Umurabyo TV, Nkusi Uwimana Agnes TV, Kigali Info ndetse na The Talk TV Rwanda. Iyi nkuru kandi yanababaje benshi mu ntera hamwe ndetse n'ibigarasha birimo Ingirwa Padiri na Himana wiyita Simon Pierre Gahamanyi ku rubuga rwa Twitter. Inababaza cyane abakomoka ku bajenosideri barazwe urubanza rwananiye ababyeyi babo bibumbiye mu cyitwa Jumbo ASBL, aho bose bahagurukiye gutagatifuza uyu muhezanguni w'umugore bagaragaza ko yari intwari yabo bashingiye ku kuba yabafashaga gusakaza urwango mu Banyarwanda. Umunyarwanda aciye umugani ngo aho utinya uhatuma ikigoryi, kandi ngo umuheto ushuka umwambi bitari bujyane. Uyu muhezanguni wari warigize akaraha kajya he yumva ari hejuru y'amategeko? Amategeko yatangiye kumusatira. Ntiwakorana na Twagiramungu ngo ube umwambaro wa Victoire Ingabire ugendera ku mabwiriza y'Ingirwa Padiri na Himana warumbiye Kiliziya, ukaba kandi usanzwe waravukiye mu ngengabitekerezo ya Jenoside yakureze ikagukuza ngo birangire udahawe igihembo kigukwiye cy'icumbi ry'imageragere. Urwishigishi yararusoma. Nkusi Uwimana Agnes na hame hamwe umwami yakoreye umugenera igihembo kimukwiye abamuteje umurindi bigaramiye. Ngendero Jean Marc Ruti, iyi ni The Future TV. Nimukore subscribe.